Muniyon sinziriye ndayumva. Ninyi urayumva? Ndayumva pe. Uri free na kibazo na kimwe ufite. Ubambese nta bushyuhe nta cyokere ntaki. Ewana fresh urakamanika neza. Kuko abanyarwanda kazi ikintu batuziho neza ni umwihariko wacu. Icya mbere ububobere, icya kabiri amavangingo, gutanga neza, kunyongera umugabo, gutaka neza. Mbese ibyo bintu turi inararibonye kabisa. Koko wa akakuguru kawe akazamuye cyangwa shangana tangira ngo ngo shangana zikatafata akaguru neza akanifata uko baba ari umugabo atabiryoshya neza urakazamura neza ukagatendeka ewa pa hariya pa hariya hagasigara hagati ya askari wa eh ni wa koko mu gutanga neza yo ifite uko ibigenza muri kakobo gato ikifo niba igira gute niba yihombanya nibigenza gute ariko ikanga ikinjira yes turabashuje kandi twifurije muri imana abantu bacu dukunda cyane ntago tuzabatererana kuko akazi kanyu muka buri munsi gahuza n'ibiganiro byacu kandi ntago tuzaba je kure kuko turi kumwe na Brenda na Shangazi bashuze ndabashuje cyane mwese mudukurikiye nize komeze bo bo yes Shangazi bafite ibyishimo byinshi cyane umugo ubusaha izingizi urabona ko ari mu masaha ya mu gitondo ari mu gitondo umugabo wanjye agiye mu kazi ntabwo abara kujya mu kazi nanjye mbyutse nitegura njya mu kazi ndumva meze neza kuko nanjye ndi kumwe n'umugabo wanjye akantu kibanga umugabo wanjye abambwiye akantu kibanga ni akahe akantu akantu kibanga umugabo wanjye abambwiye hari inshuti zanjye mwihangane hari igihe umuntu yishima akarenza cyangwa se hari igihe ibyishimo bitwara umuntu bitewe n'igihe situation z'umuntu zimeze hari igihe umuntu aba afite iminsi itameze neza umugabo akakugura akantu keza nk'ubu ngubu umugabo wanjye ashobora kumbwira ati sheri wanjye sohoka ugende ujye mu kazi ujye muri studio ukore uyu munsi ndaza kugusohokana ndaza kukujyana ahantu heza ahantu heza ntabwo nabura kuza nishimye ndi mu mavuta ati ntabwo nabura kwishima ndi mu mavuta rwose Brenda ariko ko nduza hano hari umuyagara uri kumva ndimo ndahumva n'ukuri kandi ndimo ndawukata mu muziki muniyo nsinziriye ndayumva inyi urayumva ndayumva pe inyi ehe inyi wumva iyo sinziriye kuko iyo nyivuze bituma mira maritimu ariko reka icyo kibazo ndetse kigaruka nyuma kuko reka menye icumbiki ariko ndahita nkigaruka ntabwo ndi bugende ntakivuze reka mbabwire umuyaga nk'uyu turi kumwe turi kumva hano ahantu hari umuyaga mwinshi cyane uramutse umugabo wawe agize gutya akagukubitira nk'uyu muyaga umuyaga aba ari mwiza icya mbere cyo uri free nta kibazo na kimwe ufite ubambese nta bushyuhe nta cyokere ntaki ewana fresh urakamanika neza ku buryo nyine yinjiramo neza nta kimutange aturakamanika aravuze ngo urakamanika numva uratangaye urakamanika akacanga kuki ugira nkaho utakamanika nakaguru yes uko mbyumva none se waruzi ngo mvuze iki se shanga wo kaguru akamanika koko kwata urakamanika no mu bicu hejuru bya bicu byo hejuru kagashyirayo umva gatumika akaguru none shanga uramenye nawe ndemeranya nabo na Brenda kuko abanyarwanda kazi ikintu batuziho neza ni umwihariko wacu icya mbere ububobere icya kabiri amavangingo gutanga neza kunyongera umugabo gutaka neza mbese ibyo bintu turi inararibonye kabisa bishatse kuvuga ko ari mwe muze gutanga cyane nabo baravivurerega barabizi aho badukurikiye aho bari bose abumva ikinyarwanda batumva ikinyarwanda iyo bagize ku munyarwanda kazi mu gutanga keya nabo ubwabo bashyiraho vi ariko hari ikintu avuze Shangazi ngo wazamura akaguru kakagira mu bicu bre ubu koko akaguru kawe akazamura cyangwa Shangazi atangagira ngo Shangazi katafata akaguru neza akanifata uko baba ari umugabo atabiryoshya neza urakazamura neza ukagatendeka
Ну, а они загадывали, как они не фреш. Вакани, как они не готи. Они готи. Не, Ивана, квандики, все на квандики, да. И тазу я чан. Ой, Анна, гуавоян. Вакани, как у. Укуко у. У, и виза мы угорчи. Чего сукани, как ва. Ва. Па, хария. Па, хария. Хага сигар, хагат. Я, аскари ва. Не ва. Как мы тут танганы. Ва. Ва, и вай воне, ва, вай воне, укурка джарья, укундика джарья. Ну не сэ. Укумо ва бури кос, мишате купиганго, укумне инди ва бунга на кос. И фукири туна туни ки туна тун. Кенджрам. Кадрин хоя. Ва, я ифитуку виденца, буденьче на буденьче, я ифитуку виденца, мрика кого гато. И кифо, нива и дела гуте, нива и хомбаня, нива дианза гуте, а ли киканг и кинжир. Ай купре, уримгиза пе, мама собира гарагам, бегу гизо фитемо капчарам, генаб гитаджеш, ну мих. А, канива дзе шанга, шанга, уйде куга хомри душе, уйде кута кажиш. Его, на монуда кута кажиш, окуко, бере нам бере, а уму кобга чанго сумгоре узико ганеза, абанза мудитин. Niho abanza koza kubera ko hari uturemangingo tuba twafashemo imyanda umuntu aba agomba kubanza koza ntabwo rero wakoza mu gitsina utazi ngo mfite igitsina kimeze gute yego iyo ukirebye ni iki wibwira unyirebye mbona ndi mwiza ko nicyo kingize mwizerega nta kindi kigize mwiza Patrick utuye Rwamagana yatubwiye ati ufite umuzigo muzigo muzigo ndi nawo uri nawo yego wowe Nanje ndi naoga. Eh, cyane rwose. Uri naoga? Cyane. Cyane ko hari abantu bajya bakunda kubona nk'amafoto yacu kuva ngise. Uri nk'umuntu washyizemo pade ariko reka nkwibutse ko nta pade ziba zirimo nago twe tujya dutubura ibintu tuvuga ibintu dukora bari umwimerere. Tabeshye. Yego kasa 11. Niyo mpamvu ufite akanyamuneza bahambe. Yo. Nishimye niyo mpamvu mureba ndi mwiza niyo mpamvu mureba ntembe itoto niyo mpamvu natondagura verbe nkageza kuri hasi utari watubwiye ngo tumenye ibyishimo aho bikuye ibyishimo birahenda nshuti ye byishimo byanjye ndabihenda bihorana urayikumbuye ndayikumbuye ngo wawe azaziraza bikore kamemo Gusa ubwo urumva nawe mucinye inyuma Nese mushyuko niwe kwishura byo Oya nta kibazo mfite nyine ndabitekereza nk'umuntu Fite ubuzima buzima ariko nta n'ikibazo mfite. Ufite ubuzima? Buzima. Buzima. Ku buryo se ubonye umuntu ufite gahunda ushyukwe nk'uko nta gushyukwa se ku mugabo ataza. Urashyukwa ariko nta bindi bintu babirenze cyane ko uwo umutegereje yuko azaza igihe cyose azazira kandi azaza agasanga uri tayari ibyo nta birenze babihari kabisa. Reka tujye kuri shangazi wacu. Shanga. Urafite ndikuyabona nago yayabura ufite amavedo kwiyonya afite ndafite ariko nanone nago bivuze yuko nyime nago mbise kashangaza nza bivuge ako ufite iminwa myiza eh urakoze n'amavedo urafite cyane rwose gusa nyine shangaza ibyo yaravuzeho reka mbikomozeho iki kiganiro muzagisubiramo kuko ndumva nge ntanyuzwe nkifite inyota ko sobanurira ikiza cy'intanga reka tubasuhuze kandi tubifurize amahirwe mashya aho muri mu kazi kose ka buri munsi abantu bacu dukunda cyane tubwira ati turabakunda cyane mukore subscribe yes reka tubibutse gukora subscribe dushimira uwayikoze kandi turabakunda cyane bye bye